ikaze kuri Shanfab Official mu kiganiro The Midwife Skills nk'ibisanzwe. Haraciye iminsi cyane nta kiganiro mbahereza, ariko kano kanya noneho ngarutsemo neza kugira ngo dukomeze hahandi twari tugeze. Numugire ikibazo n'akantu gatoya kari kabayemo, ako ndabizeza yuko bya biganiro byanyu najyaga mbahereza bya The Midwife Skills mwakunze cyane. Ubu kano kanya byongeye kugaruka. Ubu kano kanya rero tugiye guhera uburyo ki ushobora gukoreshamo condom. Nk'ibisanzwe rero kumwe nanjye Registered Midwife Fabrice Iradukunda, Save Mother and Child, Reducer of Neonatal and Maternal Death in Rwanda, Family Planning Counselor, Premarital Counselor, Pre-marriage Counselor, together again from evidence to realities. Umugore n'umwana imbere cyane. Tudatize rero topic y'uyu munsi, tugiye kwiga topic ivuga ngo kwambara agakingirizo neza nuko gakoreshwa ndetse nuko wakabika. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kumenya, ugomba kuba udafite imyaka iri munsi y'ubukure. Kuvuga ngo umuntu ino video igenewe ni guhera ku myaka 8 kuzamura, kuko ibi ngibi nibyo twigisha urubyiruko kugira ngo rubashe kumenya ibijyanye n'imyororokere yabo y'ubuzima, kuko ejo n'ejo bundi bashobora guhura n'ibibazo. Guhera ku myaka 8 kuzamura kugeza no ku bakuru n'ababana. So rero ni byiza ko niba uri umubyeyi gushishikariza umwana wawe kwegera ibigo bimwegereye aho batanga serivisi z'urubyiruko. Hamwe na hamwe mujye mubona ko abaganga baza kwigisha ku maprimaire, ku masegonderi, byose nta bindi rero baba bagamije mu kugira ngo bibashe kwigisha urubyiruko ibijyanye n'imyororokere yabo ndetse n'imihindagurikire yabo. Mu gihe wa mwana akimara gukura amaze kwiroteraho cyangwa se atangiye kujya mu mihango, mu gihe ari umwangavu azabashe kubona uburyo yitwaramo, kuko umwana ashobora kumushuka wundi mugenzi we cyangwa se umuntu mukuru amushukisha amafaranga, ariko aramutse azi ko agomba kwirinda akoresha agakingirizo, icyo gihe bishobora kuba ngombwa ko amubwira ko bakoresha agakingirizo. Mujya mubona rero ingaruka nyinshi tugenda duhura nazo, abana batwara inda bakiri munsi y'imyaka 18 ndetse n'abandi batwara inda batabiteguye, batabyifuza. Si n'abana gusa ndetse n'abantu bakuru babana n'umugabo n'umugore muri rusange. Muri urwo rwego rero uyu munsi nk'uko twaganiriye ku bushize ku kijyanye no kuboneza urubyaro, tugiye kuganira uburyo ki wambara agakingirizo. Ikintu ugomba kubanza kumenyera mbere yo gukoresha agakingirizo ni ukuba wemerewe kuba wakora imibonano mpuzabitsina ubyemerewe. Umuntu ubyemerewe ni umuntu umeze gute? Ni umuntu ufite uwo babana ndetse byemewe. Kuvuga ngo ni umugabo n'umugore nibo bagomba kugakoresha. Ni byiza ko nawe utaramushaka, ariko wenda mu gihe byagucitse bikaba byakubaho utabiteguye, uzabashe kubona uko wirinda ndetse nuko witwara, ntuzabashe kugira ikibazo. Icya mbere rero, ugomba kuba, niba uri umusore, ugomba kuba ufite igitsina cy'umugabo kandi gihagaze. Iyo mvuze igitsina cy'umugabo gihagaze, ni ukuvuga ngo ni igitsina cy'umugabo cyashyutswe, icyo bita gushyukwa. Ikindi cya kabiri, ugomba kuba ufite agakingirizo kawe. Mu gihe ufite agakingirizo cyawe, igitsina cyawe cyafashe umurego, cyangwa se icy'umugabo wawe cyafashe umurego, ugomba kumwereka uko yambara agakingirizo, cyangwa se bibaye byiza wowe mugore ugiye gukora imibonano mpuzabitsina kamwiyambikire. Nibyo byiza cyane kuruta uko yakiyambikira. So rero ikintu cya mbere ugomba kumenya, agakingirizo kawe, fata urundi rugero, aka ni agakingirizo, urabanza urebe igihe kakorewe ndetse n'igihe kazarangira. Murabona aka ngaka kazarangira, dore naka kazarangira ku itariki mu mwaka wa 2028. Uranza ukareba niba katarataye igihe. Icya kabiri ugomba kureba, ugomba gukandamo hano mo hagati mo hano aha ugakandamo kugira ngo wumve ko umwuka ukirimo. Iyo wumvishe umwuka utakirimo, menya ko ako gakingirizo karangiye, kataye agaciro, mbega katagikora. Dore kujyana neza, numara kumva gakirimo, hano hari utuntu tuba twaragenewe aho gukatira mu ndumane ziranga. Uraza
ugafata mo hagati gutya, hanyuma ugafata ku ndiba y'ahangaha, warangiza ukagaca gutya, uri kukabona ko gaciye, warangiza ukagakuramo, wamara kugakuramo ukazamura rwa rugo wa mutwe w'agakingirizo ukawufatiramo gutya. Hariho abahita bawufatiramo hano gutya, ubwo uba wagahindurije, ariko ugafatiramo gutya hano kaba kameze nk'ingofero. Ikintu ukora, ufata kano kantu ko hejuru akangaka ukagafata gutya. Ikintu kazadufasha akangaka gufata gutya ni ukugira ngo nitujya kukambara hatazagira umwuka usigara ku mutwe w'igitsina cyacu. Ukuvuga ngo uragafata gutya, warangiza ugafata igitsina cyafashe umurego, hanyuma ukazinguraho gake gake, ugafashe kugira ngo umwuka utabasha kujyamo, ugafata kandi kaboko ukagenda uzinguriraho gake gake, ugifashe hahandi, ntago hano uhita uharekura, urakomeza ukahafata kugira ngo umwuka utajyamo. Hari abahita baharekura rero umwuka ukajyamo, ni hahandi uzasanga ari gukora imibonano mpuzabitsina kandi yambaye agakingirizo, yajya kumva ngo agakingirizo kiwe kacitse. Ukamanura ukageza ahangaha amabya atereye, ahangaha atangirira, hanyuma ukayifata ukayikoresha nk'ibisanzwe ku bantu babyemerewe. Wamara gusoza, mu gihe wasohoye, agakingirizo gakoreshwa rimwe gusa. Hari abantu basohora bagakomeza bakagakoresha bakirengagiza yuko amasohoro yagiyemo hano. Hari n'ubundi uzakomeza kugakoresha, hanyuma mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina usange karacitse. So rero ni byiza ko niba urangije ugasohora uhita ukuramo agakingirizo kawe. Tugiye kurebera hamwe uburyo ugakuramo. Kugakuramo rero ntabwo bigoye cyane, n'ubundi ni kwa kundi urafata hahandi ukamanura ka gakingirizo kawe, ukagenda ukamanura gake gake. Urumva iyi ngiyi nuko n'ubundi gifasha umurego. Iyo idafite umurego, ni ukuvuga ngo biroroha gahita kavamo gutya hano hafi, bigeze hafi gahita kavamo. Noneho dufata urugero, wenda y'amasohoro yacu arimo ahangaha hasi, hanyuma kwa kundi wakamanurijeho ugenda ugakuraho gake gake, ubundi warangiza ugafata ka gakingirizo kawe gutya, hahandi amasohoro arimo hano hasi, warangiza ukagafata ukakazinga, ukagahambira gutya kugira ngo y'amasohoro atavaho asohoka hanze. Umara kugahambira ukagafata ukagenda ukajugunya muri puberi yawe cyangwa se muri toilette, ahantu wagenewe kujugunya imyanda. Twibukiranye yuko iki gikorwa ari icy'abantu bakuze. Niba wishimiye ino tutorial dukoze uno munsi y'uburyo bambara agakingirizo k'abagabo, ndagusabye kora like, kore subscribe, usangize n'abantu nibura 5 b'inshuti zawe. Hanyuma rero ubutaha tuzakora video noneho y'uburyo ki wakambaramo agakingirizo k'abagore. Ndakurarikiye, niba utarakora subscribe bizagucika byinshi. Si ibyo gusa, tuzanareba noneho mu gihe umuntu yakoze imibonano mpuzabitsina agakingirizo karangiza kakagumamo. Abantu benshi bagiye babimbaza muri comment, abandi barahamamagara ku rubuga duhurira rwa WhatsApp group, nabo bakampamagara bambaza ibyo bintu, ati se mu gihe agakingirizo kahezemo mu mukobwa, mu nda ibyara y'umukobwa cyangwa imbere mu gitsina, wakora iki, cyabagenza gute? Icyo gihe rero nabyo tuzabireba uburyo wagakuramo, n'icyo wakora, n'icyo wakiyambaza kugira ngo utaza guhura n'ibibazo. Murakoze cyane, wari kumwe nanjye Fabrice Iradukunda, registered midwife, save Madam Child, lady serve neonatal maternal death in Rwanda, family planning counselor, premarital counselor, pre-marriage counselor, together again from evidence to realities. Umugore n'umwana imbere cyane. Murakoze.